Umusore w'umukire yafashe abakobwa be akoresha mu rugo, ashakamo umukobwa yajyana kuri date. Aho agenda avuga ati: "Uyu wapi, uyu wapi, uyu wapi." Arangije aravuga ati: "Ese kubera iki aba bakobwa bose bameze kimwe?" Aravuga ati: "Nta mukobwa ndi kubonamo twajyana kuri date." Hari agakobwa katangiye kugira umujinya, kavuga ati: "Ese ni ukubera iki?" Umusore yahise agenda, umukozi amubwira ati: "Monsieur, waza ugahitamo." Umusore avuga n'umujinya mwinshi. Ako kanya yakomye ku rwego, umukobwa wari uri ku rwego ahita amanuka. Disi aha niho urukundo ruconnectingana. Ako kanya bahise batangira kurebana akana ko mu jisho, bigaragara nk'aho umusore yari yabonye ko uwo ari we mukobwa yari akeneye kumva. Maze umukobwa yari akoze ku mutima, yumva uburyo ki umutima urimo gutera w'igisore. Disi umukobwa yumvishe ari mu rukundo, ndetse n'umusore yumva urukundo arurimo. Ubwo ngubwo abandi bari hirya batangira kuba bavuga ati: "Boss, ni ikihe kibazo?" Ako kanya amazi aba aramanutse, abimenaho. Umusore itagira umujinya, ubona nyine ko arakaye. Maze umukobwa niho yibutse ko ari mu maboko ya boss. Abandi bari kuvuga ati: "Aha ngo ubundi se kariya ko kari kunuka?" Maze umukobwa yatangira kubwira boss ngo: "Boss, mbabarira, boss, mbabarira." Ako kanya atavuga ati: "Murekere aho ngaho." Nanjye aravuga ati ngo: "Aka kanya nshaka ko ujya kunsukura." Ako kanya ahita abwira umukozi we umwe, umukozi bigaragara nk'aho iki kibodyguard cye gifitanye umubano wa hafi n'uyu mukobwa, kuko bigaragara ko ariwe gishaka ko yita kuri boss. Ako kanya yahise afata umukozi umwe, uwo mukozi bari bafatanyije kumenanaho amazi, aka ngaka gasigara gafite umujinya cyane. Ubwo ngubwo Tom yaje kugenda, basigara bamuvuga, bavuga ati: "Ese ni uko cyahisemo kariya?" Bavuga ati: "Nanjye simbizi." Ubona ko umuboss we avuze ati: "Nanjye sinabimenya." Avuga ati ngo: "Ndagusabye ntiwijya kugira ibintu wangiza." Ako kanya boss yazanye umukobwa n'umujinya mwinshi, avuga ati: "De ukuntu ngize, ese ko nari ngiye kujya kuri date, nubwo twe tugiye kujyana, ese ndibuze kujyana iki?" Ese afata umukobwa amushaka ku gikuta, amubwira ati: "Ndagira ngo unyumve buri kimwe cyose." Yibuka ko ari gukanga umukobwa w'abandi, arangije mbese bigaragara ko arimo connect. Arangira amubwira ati: "Ese wanyemera tukaba twajyana?" Umukobwa yahise areba mu cyumba niba yagize umusore agiye kumujyana mu cyumba, amubwira ati ngo: "Ariko hano hantu umenye ko turi muri hoteli, atari ahantu hari private." Umukobwa agiye kugenda, umusore aramugarura, aramubwira ati: "Wigenda, nshaka ko tuba turi kumwe, kuko ari ikintu nshaka kunkorera, kandi icyo kintu ni ingenzi cyane." Umukobwa amubwira ati: "Ese nakora iki? Ngenda umukozi wo muri hoteli, kandi wowe biragaragara ko uri umukire." Umusore aramubwira ati: "Genda urebe hari inyuma, hari ikintu nkufitiye." Umukobwa mu kugenda asanga za diyama ndetse n'imikufi ihenze cyane ihari, n'ikanzu nziza cyane ihenze. Aramubwira ati: "Ibyo ni ibyawe." Umukobwa aramubwira ati: "Ibyanjye?" Umukobwa arikanga. Umusore aramubwira ati: "Ni ibyawe, cyo rero wagenda ukigira ukareba niba harimo ibyagukwira." Kandi aramubwira ati: "Nshaka kujyana nawe usa neza, sinshaka kugira ngo mbanshingire uriya mukobwa mu rugo, kandi uriya mukobwa ntabwo mukunda. Cyo rero ndagira ngo ngusabe icyo kintu kimwe, ni favor yoroshye cyane. Ndagusabye, ambara iyo myenda, reka mbwire umukozi aze kwambike, maze uze tugende." Ako kanya bidatinze aba bandi batangira kwigera ya mikufe, batangira kuyimwambika, ubona ko batamwishimiye, ubona ko bafitemo n'akantu k'umujinya. Kandi bose bibuke ko ari abakozi bo mu rugo, ariko bigaragara ko batishimiranye kuba umukobwa ari we boss yaje kuba yahitamo, kandi yaba ari we ahitamo bari buze kwishima. Batangiye kugenda bamuvugira, bavuga ati: "Yewe, nubwo usa nk'agakenda, uko bagera kose ntabwo wigera usa neza." Bamugeraho imyenda basa nk'aho badashaka, kandi boss yabategetse ko bagomba kuba bamwambika imyenda neza. Maze bodyguard wa boss agenda amuvugira, avuga ati ngo: "Ngaho genda wambare, urebe ko wenda wagaragara neza by'umunsi umwe." Boss se kari ako kanya agahita kwanga ko bamwambika, bafite umujinya cyane. Gusa byo uko wabigenza kose, niba ari itegeko rya boss, aba ari irya boss. Batangiye kugenda bamwambika, bamwitaho gake gake, bamwambika amaherena, buri kimwe cyose. Gusa umukobwa yari ari kuvuga ati ngo: "Ibi njye sinizeraga ko ibi nari ngiye byaba biri kubaho, umukozi wo mu rugo kuba agiye kuba yajya kuri date ndetse n'umukire w'umumiri, n'umusore ufite amafaranga. Ibi bintu ni ibintu bidashoboka cyane, ni ibintu bidakunze kuba byaba." Umusore aho ngaho yabonye umukobwa aza ari mwiza cyane. Burya ikitwica ni ubukene. Disi umukobwa yaje asa neza cyane. Umusore avuga ati: "Wow, ni byiza cyane, urasa neza mwana, urasa neza cyane." Hajya avuga, ahita agenda amusatira, bidatinze ahita amufata nk'abantu nyine. Bagiye kuri date. Murabizi ukuntu abangaba baseka, ariko hari ukuntu umuntu aseka ukabona ko atishimiye ibyo arimo kubona imbere ye. Barafatanye, maze umukobwa nawe agenda abifeelinga, gusa byo avuga ngo: "Ese koko numvaga ko ari ibintu by'igihe gitoya, ntabwo nari nzi ko ari ibintu bishobora kuzaba byakomera. Gusa byo bwari ubuzima ndi kumva nishimiye, kuko ni keya natigeze mpabwa mu buzima bwanjye. Nabonye byose ibyo nabuze mu buzima bwanjye biri kunza imbere yanjye." Ako kanya yahise afata umusore, aramubwira ati: "Ese kutarimo kunyereka abo babyeyi bawe, kandi wambwiye ko hano tugiye kuri date hariho n'ababyeyi bawe?" Bidatinze umusore yamufashe ikiganza, aramubwira ati, gusa byo atangiye kumubwira ko yatangiye kuba yamukunda. Umukobwa yahise amwiyakura, aramubwira ati: "No, ntabwo byashoboka." Umusore aramubwira ati: "Gusa byo njye hari ikintu nkufitiye, surprise." Umukobwa biramutungura. Ako kanya umusore yahise afata impeta, aramubwira ati: "Will you marry me?" Ese uyu musore yiseriye? Aramubwira ati ngo, aramubwira ati: "Ese wakemera gushyingirana?" Abakozi aho kugira bavuge se yes, batangira kuvuga ati ngo cyagiye asabyange, batangira kuvuga ati: "Si boss koko ubu yabuze umukobwa yaje kuba yashaka muzima atari uriya?" Maze umukobwa aramubwira ati: "Ariko ntabwo ndi kumva icyo ushatse kuvuga." Hashize isaha imwe, maze umusore ari aho ngaho, umukozi we araza, aramubwira ati: "Mese nari nkuzaniye impano zawe, sinzi niba ari izi mpano wari watumye." Aramubwira ati: "Izo mpano ntabwo zigikenewe, ushaka wazisubizayo." Arangije aramubwira ati ngo: "Ariko sere ngo ubu ugenda uzibitse, nta kibazo." Ako kanya umusore yegeye boss, arangije boss yegeye umusore, amuha amafaranga, amadolari mu mufuka. Arangije atangira kwibuka uburyo kiyambikaga umukobwa impeta. Ako kanya impamvu kumbe umusore, hari umukobwa wese uhaguruka, bigaragara ko ari we fiancé we yavugaga. Yabwiye umukobwa nabi, umukobwa biramubabaza, maze umukobwa wamusanga ati: "Ibyo byihorere, wowe ifate kuri kumwe nanjye." Abangaba bo bari gushyigikira ngo icyagira ngo uriya mukobwa boss amwange. Maze umukobwa ako kanya yahise yikubita aragenda, boss asigara n'umujinya mwinshi, ahita agenda amukurikiye cyane. Ubwo ngubwo Tom yagiye yakurikiye umukobwa, ahita amukura akaboko. Ako kanya ahita amushyira ku rutugu n'imbaraga nyinshi cyane, aramubwira ati: "Nta soni ukansebya kandi nakubwiye ko ari ibintu bitari sérieux?" Aramubwira ati: "Ese ibintu ni ukubera iki ubikoze?" Undi amubwira ati: "Mvaho, mvaho." Aramubwira ati: "Ngewe ntabwo ngiye kuba igikoresho cyawe." Amukubita urushi. Umukobwa aramubwira ati: "Ngewe niba wambwiye ngo tugiye kujya kuri date, ntabwo ngiye kuba umuntu ugiye kuzajya yirirwa muri rubanda bamubwira ati ndi agakobwa k'agakene. Ngewe ndi umukozi wawe, ntabwo ndi umuntu wo kwirwa mfatwa uko mbonye kose. Ngewe ntabwo ndi inyamaswa, ndi umuntu nk'abandi. Kuba mufite amafaranga, ese nibyo byatuma mutufata nk'aho tutari abana?" Aragenda. Ako kanya umusore aramubwira ati: "Nyihanganire gatoya." Aramubwira ati: "Kuba nagiye kwambika fiançailles, najyaga ngo basi umfashe, kuko numvaga nkeneye umukunzi. Gusa byo nubwo nari nkeneye kuba nakujyana kuri date nk'ubyo kugira ngo nikureho ikintu, gusa byo ndi kumva nshaka kuba nashyingiranwa nawe. Ese kuba nakubwiye ngo dushyingiranwe ni ikibazo gikomeye cyane?" Umusore, umukobwa aramubwira ati: "Ngaho uri umusore w'umumiliyoneri, kandi njyewe ndi umuservant wawe, ndi umukozi w'iwawe. Ese urukundo rw'umukozi n'umuboss ntarushoboka?" Umukobwa yamuhaye ikiganza. Umukobwa ahita atangira kwibuka ibyagiye bitangira byose, uko yatangiye kumva amukunze. Umusore yamubwiye ko icyatumye yumva amukunze ari uko yamuhanutse akumva umubiri we uconnectise n'uwiwe. Yahise amwambika impeta. Gusa byo n'umukobwa nawe bigaragara ko yari yakunze, kuko yahise atangira kwibuka buri kimwe, atangira kumureba kandi ako mu jisho, bigaragara ko nawe yari yaguyemo, yari yakunze igisore. Ese batangiye kuba barebana. Ako kanya umukobwa baramuhobeye, yiteguye kuba bamusoma. Gusa byarabifeelinze cyane, ariko yirengagiza ko ari umukene, kandi iteka niba umuntu umuhuye rimwe bagiye gusomana. Umukobwa yahise yibuka buri kimwe, avuga ati ngo: "Hoya, oya, ntabwo ari ngombwa." Arangije ahita akuramo n'impeta, aramubwira ati: "Impeta ntabwo nyikwiriye, wowe uri umukire kandi njye ndi umukene." Umusore aramubwira ati: "Ariko wari wemeye kuba wayambikwa, ese ni uko icyo uri kubyanga?" Aramubwira ati: "Erega wowe uri umusore w'umukire, ejo bundi nitubana uhita unyanga uri kumbwira ngo ndi umukene." Aramubwira ati, umusore ati: "Njyewe ndagukunda." Umukobwa aravuga ati: "Ku mutima wawe urabivuga, ntabwo ari ngombwa ngo ubivuge ko ufite urukundo. Gusa byo urakoze, ntabwo nashobora kuba nakundana." Ako kanya umusore yahise amuhobera. Bigaragara ko yari yaguyemo nyine afite urukundo muri we. Gusa byo, ese uratekereza urukundo ruri buze kuba rwagenda ute? Disi inkundo ziragwira, urwo ruteye ubwoba cyane, ruri terrible. Ese kuba umusore amukunze icyo ni ikibazo? Kuba yamubonye akaba yaramukunze yabifashe nk'ikibazo? Kuba ari umukobwa w'umukene, undi ari umusore w'umukire w'umumiliyoneri, ibyo ngibyo byabaye ikibazo gikomeye cyane. Ibyacu ntibitinda, ibyabo byarakunze, baza hano ngaha bari bishimye cyane, ubona ko urukundo barurimo cyane, bishimiye urukundo barimo. Umusore n'umukobwa bishimye cyane, nta bintu by'ibibazo, barimo kunywa. Umukobwa avuga ati ngo "Sinumvaga ko nzaba mu buzima nk'ubu ngubu, mbanye n'umuntu unkunda, kandi mu buzima nifuje kuva mu bwana bwanjye buto, nifuje kuba nabamo, mbubayemo mu gihe gitoya, nishimye kandi nta kibazo na kimwe mfite." Avuga ati ngo uyu musore Tom niwe musore wa mbere nawe mbonye mu buzima bwanjye w'umukire ungiriye, uretse no kuba ari umukire, ndetse mu basore bose twakundanye niwe musore wari umusore mwiza gusa. Umukobwa atubwira ati, atangiye kubwira Tom, amubwira ati: "Tom, nisanze nanjye nkukunda, kandi nisanze ko guceceka kwanjye ntabwo byari buzampa ibisubizo byose nifuzaga. Nagukunze kuva na kera, gusa byo ntabwo nari mfite ubushobozi bwo kuba nakundana nawe, kuko wowe uri umusore w'umukire, njye nakaba umusore, umukobwa wo mu bakene." Umusore aramubwira ati: "Ariko ubu twese turi abakire." Umukobwa abona ko yabyishimiye, amaze kunyurwa, atakifite bwa bwoba, amubwira ati: "Ese ko kuri sérieux tugiye ushaka gushyingiranwa nanjye?" Bigaragara ko babana batarashyingiranwe. Umusore aramubwira ati: "Erega urabizi ndagukunda." Aramubwira ati: "Nta wundi muntu numvaga ko nabana nawe, kandi ndiza nashidikanya ko nigeze nyoba mu guhitamo wowe." Umukobwa yumvishe amagambo disi umusore amubwiye, ahita yumva ibye byose nyine, yumva nta kintu utamuha. Maze umusore aramubwira ati: "Ndagukunda cyane, ari ubwa mbere nyumvise, byaza kugura kongera kunyumva udakoze subscribe, share na comment kugira tuze tubana."